Yego yego mirimbanyi mirimbanyi ndakubonaho muri Kameruni Kameruni muri Yaoundé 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 Kameruni muhagaze kumunara ndababona kumunara wo kuri satellite za Ruda yego yego ndabona mufite icyifuzo manitse gato cyako gato kimumanitse hejuru gasobanura iki yego muri icyifuzo icyifuzo cyanyu ni iki mirimbanyi yego yego Barafinda barafinda Yego yego mirimbanyi yanje mukomere cyane Ameze mute meze mute meze Tumeze neza Mute wa Eh tumeze neza ngongwa iki Yo meze mute Mu Rwanda ndagira ngo mbasuhuze rwose tukinda mumeze mute meze mute meze mute wanyaho meze mute Mu Rwanda tumeze neza ndagira ngo mbasuhuze rwose tumaze igihe tutabonana kubera ibibazo by'amatumanaho Yego habaye ikibazo biba ngombwa ko itumanaho ryangira igira ikibazo Yego ariko nagerageje ku buryo nongera kubona nomero yawe Yego abantu bose barayibona yushize muri Google ugashiramo amazina yanjye barafinda search kubo Fred ugasakinga ahita za amazina n'amafoto ni nomero zanjye za telefone nta kibazo wazibona no kuri TikTok yushize barafinda search kubo Fred urazibona na gahunda ziriho no kuri X ariyo yasimbuye Twitter Twitter ubu yabaye X nayo yushize mbarafinda search kubo Fred nayo uhita tubona no kuri Facebook yushize mbarafinda search kubo Fred uhita tubona noneho kuri WhatsApp naho ushaka kutwandikira ukatubona vuba binyarutse birumvikana na kuri Instagram watubona rwose birumvikana YouTube judushakiraho amasaha 20 28 kuri social media ndi umwami ntugire impungenge aho buri muntu wese wifuza kumpamagara adafite namba yanjye ayirebere kuri izo nkoranyambaga zose ndi umwami social media zose ndahari ndahabaye ndi umwami cyo nashakaga nagira ngo wongere nsubize muri ya group yacu nicyo kifuzo cyawe cyatumye umanika gatoki nyamukuru imbuga ngari suzuma ibitagenda mu Rwanda yego iriya ibitagenda mu gihugu bitagenda mu Rwanda nyine yego uramufashije rwose kandi urabukoze byaramfate yacu ngo iriya bitagenda mu gihugu mu Rwanda uramufashije rwose kandi urabukoze yego byaramfashaga na bonaga makuru meza amakuru meza kandi nkumva n'ibitekerezo byayo kugihe ibitekerezo by'abantu batandukanye kuva ku mungune nyezisi yose imigabane yose yose iba iri ku mbuga ngari y'abaruda n'abatari abaruda dusiteraniye bitagenda mu Rwanda kuko ibigenda byo birivugira naho ikibazo kiri kubitagenda twe rero dusuzuma ibitagenda mu Rwanda wifuza nawe kuza kwifatanya natwe nanone tukomeze twisuzumira ibitagenda mu Rwanda tukore umuti dushake n'amapine dukomeho kuri ibyo bitagenda dusunikeho kidogo hanyuma nabyo bigende kandi byihute yego bikamfasha yego urakoze ugerageze rwose kirimo nkomeze nikurikirana amakuru yego gucacu nkurikirane nuko ibintu bigenda murakoze cyane murakoze cyane namwe ubusabe bwanyu bufite ishingiro kuri byose cyifuzo cyiza tugiye kubikora tubitunganye kandi mukanya murahita mwibona mwahageze na nubu noneho kuri satellite za Ruda wahageze ku mbuga ngari ya politiki suzuma ibitagenda mu Rwanda yego heraho unyuzemo amaso ugenda usuzuma buri kimwe ibyo bavuze ibyo bavuga ibyo baganira byose utanga ibitekerezo byawe kandi nawe utanga ibitekerezo by'inyamibwa apana gutukana utanga ibitekerezo byiza apana gusebanya utanga ibitekerezo byiza usuzuma icyo utumva neza ubaza mugenzi wawe agusobanurira mu kinyabupfura ukabaza undi mu muco gakondo nyarwanda utanyurwa kuri bose ukabaza nge nkora nk'agashingura cumu mbese ka rubanda ndi ntumwa ya rubanda urumva mbabwiza ukuri
kwa nyako sinteke ni kiciko nyiti ciko ni gitiyo nyiti gitiyo ntabwo nitiranye ibyo bihangano bityo rero muri politike politike nshasha nizira teknika nizira kubesha nizira kunyura ruhande ugomba kurasa ku ntego ugahamiyamo neza ugaharanira ukuri ugahirimbanira ukuri ukabatura bose kandi ugahirimbanira inyungu za bose apana kuri bamwe ukirinde vangura ry'uturere ryamoko indesho abakire abakene amashuri kubasa ibyo byose n'imirimo y'Imana ibisigaye byose mu birekere Imana yabiremye yabihanze yabishizeho gutyo iyo yari ifite gahunda yari ifite nicyo yabishiriyeho mw'abantu birinde birinde mwirinde kwinzira mu migambi y'Imana mu mirimo y'Uwiteka yiremeye ishiraho ikunze izi uko bizakora mwe ntimubizi mwe muri bambona buca mwinjoyinga mukoresha ibihangano by'Imana bukongera bugacya bukongera bugacya muryoherwa gusa twifashanye twifashishanye hanyuma dufashanye dushigikirane dutahirize ku mugozi umwe dutanga ibitekerezo by'inyamibwa ku dusuzuma ibitagenda mu Rwanda hanyuma muvemo abayobozi nyabayobozi bazayobora igihugu ejo hazaza murakoze cyane abadushaka mwaduhamagara kuri iyi nomero ikurikira mu masaha 28 iminsi 7 yose ni ku gasaraba 250 78 34 26 2 murampamagara amanywa n'amajoro ndabitaba bishatse kuvuga amasaha 28 iminsi 7 yose ndabitaba icyumweru kirangira mbitaba n'ikindi kikaza mbitaba n'umuruda mukuru mbitaba umwaka ukarangira mbitaba nge nditaba buri muntu wese na nta perezida nya perezida nyawe baguzi tugira muri ruda bityo rero ruda twitwara neza abatwikora barangana imbere y'amategeko muri ruda kandi uburenganzira bwa kiremwa muntu bungana n'ubwundi murakoze cyane mwamuntu bungana n'ubwundi murakoze cyane nizere ko wowe nta kibazo urebye cyangwa nawe niyo byabihari uri imanga umwana w'Imana